Guys, nizere ko mumeze neza, amara y'Imana bane namwe. Nagira ngo dutangirane urugendo rwo guteka. Hano murabibona ko nayo ntangiye ndi gupfundura agafuka k'umuceri kugira ngo nteke umuceri uryoshye. Nkunda basmati, Umutanzaniya ntabwo nkunda. Urabona ko nari ndi kumwe n'umushuti wa boyfriend wanjye, tuba turimo gushondana nk'inkoko cyangwa wajyana abana b'inkurikirane. Guys, urumva yari arimo kumbaza ati: "Se basmati ihumura gute?" Ndamubwira ati: "We ntabwo wabimenya petit, ibi ni ibintu by'abantu bakuru, wowe ntabwo wamenya ibyo ari byo." Guys, byari bigoye gufungura uyu mufuka, Mana yanjye, bihora bingora, sindabyakira. Urabona nari naguze ibirungo kugira ngo nteke akaboga nza kurisha wa muceri. Dore ibirungo byose murabibona. Ubwo umushuti wa boyfriend wanjye nawe yari arimo kumfasha guhata ibirayi, avuga ati: "Ndashonje, ndashonje, ndapfuye, reka tugire vuba turebe neza ko twarya." Ati: "Kugira ngo utanatinda witwaza ngo ufite akazi kenshi, ndabihata." Yitwa Lion. Guys, murabibona ko nari ntetse inyama ahangaha, zari zirimo kubira. Yo, turi kuvuga ati: "Zirashya ryari? Zirashya ryari?" Umva, ndabizi umunwa wanyu, ntimuvuge ngo uyu ni umwanda uri ku isafuriya, ni urubiriro rw'inyama. Guys, boyfriend wanjye yaraje muri firigo avuga ati: "Natasha n'icyaka cye mu muhogo haba humye, kamurebera akantu ko kunywa." Aba arantunguye. Mba ndavuze ati: "Wow, thank you my love." Mba ndapfunduye. Guys, nari mfite inyota, ariko nakubise ku munwa ndagotomera, wagira ngo nangiye nko gupfa. Wa mushuti wa boyfriend wanjye avuga ati: "Nata, wajya unywa neza nk'abasirimu." Nafashe itoroshi mpita ntoranya umuceri, kuko ngiye ndya umuceri natoranyije akantu kamwe kamwe kugira ngo hataba harimo na twa dusimba nkawurya turimo. Guys, urabona nari ndimo kumwereka uburyo akata igitunguru, yashaka kugikata kiboze n'ibintu biboze ngo abishyiremo. Namubwira ati: "Ntabwo biri bukunde, kata kata, kuraho, wapi, komeza ukate, ntabwo nshaka guteka igitunguru kiboze." Bari bampfunyikiye. Narongeye nubika rya shuri ry'umutwe wanjye, ntoranya umuceri, bakankamera nkareba imbere, dore ko nanjye nkunda akabi, ariko nasaga nabi, nari mfite agahu y'umubiri wose n'ubutuna n'ubushita. Guys, bantunguye nsa nabi, ntaroga, Mana yanjye, nambaye ya gift ya Kimenyi. Ndakomeza ntoranya umuceri, ndawutoranya. Ibirayi urabona ko byari binarangiye, ya byari birangiye. Igitunguru yagikase ariko asigaho ibipfuye. Ah, Lion, Lion. Guys, nahise njya gukata ibitunguru. Urabona ukuntu tangawize zanjye zirasa nabi, simperuka komeka inzara. Nkata pavuro, Mana yanjye, ariko kamera yaragiye nanjye ngira mubi. Yego, n'ubundi ntabwo ndi mwiza, ariko yarakabije. Yangize ukuntu mba nsekuye tungurusumu, ndasekura, ndasekura n'akaboko garekeye, ndasekura, ndasekura, ndavuga ati: "Tungurusumu, ndahangana namwe." Guys, ndasekura, nasekuranye ubugome, babaranzuminze ngo mfite ngo igisura ngo wajyane capati bakandagire munsi y'umuhanda. Ndasekura n'umujinya, ndasekura ko bari bamaze kumbwira ngo ndi mubi. Do, ndasekura, ndasekura, mba mpise ngwa agacuho. Barankamira bati: "Natasha, egura iryo shu ryawe usekure udutekere twirire." Nanjye ndakomeza ndarota, nkajya muri ba sogokuruza. Nafashe inyanya mpita nkubita muri blender, ndavuga nti: "Reka nzisye." Guys, urabona ahantu byahise bigera, mfata bya birungo, ndakaranga, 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 ndakaranga. Mara we, umuhumuro wari uri kunkubita, nkumva neza amatirisi igiye gushingukamo. Guys, ndahitaga numva ubutunu umubiri wose, ubushita, nkahita numva ndapfuye. Ubwo rero murabona ikirungo nahise nshyiramo za nyanya. Inyama nari nazishyire cyane ko nkunda inyama zihiye, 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 zihiye cyane. Ya nyama nyine ntajya kurwana nayo, numva nta mbaraga mba nifite, sinarwana no guhiga amafaranga azigura ngo ndwane no kuzirya imitsi yareze. Urabona ko ikirungo cye kimeze neza. Uyu si umwanda, ni urubiriro rw'inyama rwafashe ku isafuriya, mutaza kubyitiranya ngo Natasha utekera mu masafuriya asa nabi. Murabizi, mba nshyize ku kiganza, ndavuga ati: "Kabisa isosi ni iyi ngiyi." Bamfashe akaboga nkashyiramo, ndagaragura, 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 mbona kabaye umutuku, matirisi itangira guhinda umuriro, nshyiramo n'agapiripiri. Ah, dore umuceri ku ruhande, nasanze iby'ipirawu ntari kubivamo, nteka umuceri w'umweru, ndawukaranga, mbakiza udusereri hejuru kugira ngo tuze duhumura isosi iryoshye. Mba ndapfundikiye, ndavuga ati: "Ndagaruka mu kanya." Guys, dore rero ibiryo byari biryoshye, nujuje igiparato. Dore Lion, dore boyfriend, bari bashonje, njye nari mfuye ndi gushira. Numva baravuga ati: "Tugiye kubirya Nata, tugiye kubirya, umutima ubirye." Reba Lion ukuntu yaryanaga petit, Mana we. Guys, bararengera ubwoba. Ndavuga ati: "Cyakoze mbanzanye akamayoneze ndabahaye." Nanjye mfite imbwa y'inzara. Reba, umva, nahekenyaga ukagira ngo ni ikisi, ni nk'imbeba ya kizungu irimo kwiba ibirushe, ibiyiko n'ibiki byose. Twari dupfuye, nta na blague nari mfite njye. Noneho navuze ati kugira ngo mutancura, ndizanira ibyanjye ku ruhande. Narariye, naryaga ubudahumeka, guys. Inyamiraniga nza kwibuka ko hari agakamera. Mana we, maravuze ati ndasebye, ariko ndakomeza ndarya, ndarya, ndarya. Rayo nubwo yirebeshaga muri phone nk'umuntu w'umushyitsi kugira ngo anyereke yuko atagira inda nyine, ariko n'ubundi nyine inda ye turayizi, turayizi. Ararya, ararya, ukagira ngo ni umuzimu uri kumira uruhinja. Guys, yarariye, ararya, ararya, ararya. Reba ya plateau yuzuye, Mana yanjye. Ibiganiro biba byinshi. Umva, amagambo yari yabuze, ariko ibiryo bikimara gushya, barimo kurya, ibiganiro byarabonetse. Mba ndagiye, mba nzanye akaji kugapfundura, biranga, ndwana nako, nsubira nzana icyuma, aravuga ati ndakubaga akavunumeto, ndapfundura, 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 nkomeza gupfundura, ndapfundura, ndapfundura, aravuga ati pfunduka, pfunduka, cya matirisi yanjye ivemo. Ndwana nako, ndwana nako, karapfunduka, nsuka mu kirahure, mba ndabahaye, ndabagabanyije, kandi ndagasigarana. Ndavuga ati ndaje ngahohomere, ngasiga aho ngaho. Mbaragiye, ndagenda, bongeye, ndagotomeye, ndagotomeye, njya muri phone ngo numvaga aho ngejeje, numva neza kabisa amatirisi iri ku murongo, numva agahuyu kanshizeho, mba mbanye kujya gucata, reka njye kureba ko abafana banjye batambuze. Ubwo basoje kurya, mpita nza kubakarabya. Lion yishimye, dore amagambo yamurenze, iyo ahaze aba yumva ariyo siye pe. Dore impingikirane yazanitse Lion. Guys, mbaravuze nti karabaye giterawe, zana ibyo bitoki bimeze nk'abana b'amateke. Chéri wanjye tangira kwisetsa hirya, nawe yahengetse amazuru, wagira ngo ni igitera, noneho azanyica. Dore Lion abakarabya agasabune, yasetse, arimo kwirebesha muri kamera. Umva, reba isi yari yabaye iyabo, bari bishimye, bumvaga n'umuntu waza bamukubita. Nahise nkubita ka mobo, ndagakubita. Maze kugakubita, ndavuga ati Mana, abantu batabonye ibyo kurya ubibaye. Nahise mfunga, numvaga imibi iri kunduhira ku nda, nkubita indi mawobo, mba negereye boyfriend, ntabwo ati bo urumva umeze ute? Byari biryoshye? Aravuga ati biriya biryo byari birenze, atari ko Lion rwose azi kuvumba. Tuba turasetse, mba ngiye kumwihwerezaho kandi nyifite inzara, ntari wegereye undi. Lion atangira kwimwenyuza, ubwo ari mu rukundo. Rero mushuti wacu iyo ari mu rukundo aba aseka ubusa, n'isazi icaho agaseka, n'umubu wamurya agaseka. Umva, aba afite ibyishimo biteye ubwoba. Imvuvu zari zimereye nabi, kuko igisuko cyanjye murabibona kirajabiriye, nta na baby hair, ameze nk'inkurubindi, nk'inkende. Guys, ibiganiro byakomeje kuba byinshi, dusereza Lion ukuntu ari mu rukundo aba ameze. Mana yanjye, aba ameze nyine nk'umubebe, niyo wamucira, niyo wamukubita mu maso, nta kibazo aba afite. Dore twari turi kumuserereza, yishimye, nta kibazo afite. Nanjye mba ndahagurutse, mbona ndi nyashesi, nihagararaho, nkomeza gushima imvuvu kubera ukuntu nari nashyushye mu mutwe. Urumva bankubisemo rinete, avuga ati mwambaye kubita amawobo, avuga ati mutazanamenyera bro, genda umusitari, ngenda arenze. Chéri wanjye arambwira ati ariko nta kabuno ufite, umeze nk'ihene irisha ku rugo. Arambwira ati se wankunze utabibona? Ntabwo wabibonaga. Twakomeze, turajajwa, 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 njya kwiyanza kuri Lion, ibiranga, imvuvu nanjye ntabwo zari zinyoroheye. Ndaza bamfashe telefone, dore umubebe we rero, dore umubebe we na nyina rwose bahora bameze nk'aho bari mu kwa buki. Uriya ni umuhungu wa Lion uri muri screen ye. Baravuze ati sha, abandi bana bafite abana, twebwe nta mende, niba amatirisi zaravuyemo simbizi.